So urebye kuri twebwe nkuko wenda turimo kubivuga cyane yes hagomba kuba hariho your development ariko ntago ari byo dushira imbere cyane performance igomba kuba ihari kandi dufite amahirwe yo gutangiza imatch turi mu rugo tugomba gutanga ijana ku ijana ntago dushaka kongera gutsindwa mu rugo uko byaboneka kose cyangwa se uko byabaho kose tugomba guhora twimanurwa nkuko bigomba guhora bivugwaho So twebwe ubu ngubwo intego nuko nta gutsindwa mu rugo kandi tugomba gutanga umusaruro. Hanyuma uyu munsi ni Frank asimbuye Kerosfera hari bugenzi abandi batuza bagiye baza mbere yabo ngaho umaze kuvugarukaho. Rwatubyaye ntago mwebwe nk'abakinnyi kuko umaze muri 2019 imyaka uko biri kose hejuru y'itandatu irindwi. Ntago bibafite mu buryo buri negatifu kubera ko umutoza umwe azanye filozofize undi akazanize bikarangira nyine akenshi umusaruro gusa. Ku giti cyane nk'abakinnyi cyane cyane nk'aho nk'umukinnyi mukuru nta kintu bibafite. Buri kintu cyose kiba gifite uko kikwa afekta haba mu buryo bwiza cyangwa se mu buryo bubi navuga ko ikinini ikintu nyine kiri mentally mu mutwe niho wenda ushobora kuvuga ko ari byo ushobora kwisettingamo umutoza akunda ibi ngibi umutoza afite abakinisha ni group atazi so navuga ko ubu ngubu twese dufite ikiba gihari nuko twese tuba dufite amahirwe ko abari umutoza mushyashya uzanye indi myumvire ariko ku rundi ruhande ntago wenda nabwo ko ari amahirwe kubera ko tuba tugiye kongera gutangira bundi bushya so yes iyo ngiyo niyo navuga ko ari ikintu aricyo cyitwa afektaho hanyuma ukaba rero wasaba iki abashinzwe ikibi nasiyonali ubwo n'ubuyobozi nyirizina izo mpinduka nibo bazikora by the way icya mbere na mbere nk'uko nabivuze tugomba kumenya kwiyakira tukamenya ekipe turiyo turi u Rwanda nkuko nabivuze dufite ranking igeze mu ijana na kumanura so navuga ko nimba ari development tugomba gukora iyo development so ntabwo tugomba kuzana wenda navuga ko abatoza buri gihe habayeho wenda iyo mpinduka nkavuga ko nimba ari development ni development nimba wenda dufite iyo dushaka nkuko coach yabivuze ni ugutsinda so ni campaign navuga ko wenda ntabwo yoroshye ubu ngubu mvuze kuri iyo campaign tugiye twatangiye already kuri match dufite icyo ndi kubona ni uko ubuyobozi ubu ngubu buzi gahunda iriho ni ukudevelopa donc tugiye kudevelopa tugiye kwicara tudevelope kandi ndakeka bigomba no kuva no ku musaruro w'abakinnyi actually so rero nimba tugiye kwicara ngo tudevelope tugiye kudevelopa nicyo kintu navugaho cyane kandi nakomeza gukomozaho cyane guhindura abatoza yes tuba dushaka umusaruro kandi aba ari pressure nta kuntu utabihindura ariko tugomba kumva yuko turi igihugu gikwiriye development turi igihugu gikwiriye kubanza kubaka mbere yo kumva ko dukeneye ngo umutoza ufite ibigwi cyangwa se watoje ahangaha n'ahangaha uko byagenda kose dukeneye development dukeneye instructor muri twe kugira ngo twumve icyo tugomba gukora murakoze nabyishimiye cyane nabyishimiye guhamagarwa muri ekipe y'igihugu byanteye no gutuma nkora cyane kugira ngo mbashe kubigeraho kandi byose no gusenga nabigezeho mbona ko ekipe y'igihugu nyibimenya nabimenye mbere y'uko dukina match ya nyuma 2010 nabyishimiye cyane kugera muri kampu nta kibazo nigeze ngira na gitoya nta na gito nigeze mpura na cyo cyane iby'agaciro k'amagambo ikipe y'igihugu bwa mbere ukina mutoya ni ibyo kwishimira cyane urebye byaranunguye kuko bamamagaye mfite gahunda yo gusubira i Huye rero nyiza nasanze Didier n'ubundi twari tumenyeranye ntabwo bigeze banyuzura akazi nk'uko bimeze muri rusange bitewe n'imyitozo turi gukora twizeye ko tuzitwara neza muri rusange yaba ku giti cyanjye yaba no kuri bagenzi banjye muri ekipe y'igihugu ntago ari kimwe na club niko nabivuga ariko nzi ko uko tugenda dukora byanga bikunda umutoza batuzaniye ni mwiza agenda abikoraho nzi ko bizahinduka mukabibona